Umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Prosper Nkomezi yambitse umukunzi we impeta, ndetse ahita anasohora indirimbo. Tugiye kurebera hamwe rero ibyaranze uyu muhango ndetse n'icyo babivugaho nka ba nyir'ubwite. Rero tugiye kubana, nitwa Buda Bini Habineza TV. Umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Prosper Nkomezi yambitse impeta umukunzi we Latina Nkuru Nziza, bitegura kurushinga. Mu mafoto yasangije abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga ari kumwe n'uyu mukunzi we, bari ahantu ku kirwa, yagaragaje ko yamaze kumwambika impeta ya fiançailles. Aya mafoto yaherekejwe n'amagambo agira ati: "Mutima wanjye waguhisemo, ijuru rirabyemeza, ndagukunda." Ni amagambo uyu muhanzi yakurikije utumenyetso tw'umutima. Uyu muhanzi nibwo bwa mbere ashyize hanze umukobwa bakundana kuva yamenyekana. Amakuru ahari avuga ko uyu yerekanye ari umudiyasipora, gusa mu minsi yashize yari yaketswe amababa ku mubano uri hagati ye na Miss Muheto Nshuti Divine, ubwo yamurikaga alubumu ye nshya yise Warandamiye. Nkomezi yabajijwe iby'umubano we n'uyu mukobwa, cyane ko bari bamaze iminsi bavugwa mu rukundo ku mbuga nkoranyambaga. Ugusubiza ati: "Ni inshuti yanjye yari yaje mu gikorwa cyo kumurika alubumu ye. Nari natumiye inshuti, nawe rero yari yajemo. Iby'inkuru z'urukundo muzisibe rwose, ntabwo ari byo." Prosper Nkomezi wavutse mu 1995 azwiho ubuhanga mu gucuranga piano. Yatangiye umuziki muri 2017 ubwo yasohoraga indirimbo yise Sinzahwema yamamaye nka Amamara. Twabanye muri iki kiganiro twa Buda Bini Habineza TV. Kora subscribe, ifungura inzogera kugira ngo ibiganiro byacu byose bitazajya bigucika. Murakoze, Imana ibarinde.